Tujye tuzaba tumanuka, tuzamuka, sibyo? Heads, heads. Wajya ukubita akaboko gutya, tuzamura gutya hejuru, sibyo? Fresh. Heads, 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 heads. Yesu Kirisito, Mana yanjye! Eyi, bite byawe? Savi. Ngiye nakubwiye ko utazangarukira mu rugo n'umunsi warimo. Waje gukora iki? Kandi waje kundumbiriza umwana nanone? Ni petit frère, bagomba kumushonesha. Ariko ubundi iri zina ryaturutse Eliya, izina ry'umuhanuzi w'Imana. Ariko ndebera ibisatsi, ibiki, ntazi ibintu wishyizeho ku mubiri. None waje kundumbiriza umwana kandi. Izi ubundi ibi ngibi ntabwo wabisobanukirwa ngo uzabibashe. Mwese vuba, mwicare hasi. Nkibivuga, hasi, hasi vuba. Uranyumva? Ntabwo wumva? Hasi. Xavier, kamushonesha kabisa. Kibajyaga ntabwo nakicara. Gengo, gengo, yara, icare. Ushobora kumvira mu rugo aka kanya. Kareka. Genda, umubyeyi wawe cyangwa ntabwo Gereza ugenda. kuri uyu nguyu wanyu. Sohokera mu rugo ugende nonaha nkibivuga. Akuvira ujya. Gira vuba. Ujya upfusha wanyu, ujya upfusha kabisa. Mama, Mama, uzajya uzinyuzurizaho buri gihe, uje uzinyuzurizaho. Reka, reka. Ariko si Mana yo mu ijuru, ibi ni ibiki byanga bikaba mu rugo koko? Ko wari uri hano, ibi nsanze hano ibiki? Asemeri wowe, ndafata. Iki kirara cyaje kugira gute kugira Ndafata ngo petit frère None se kubera iki mwanyicajije Wavuye muri uru rugo ntakwirukanye. N'iri zembe ryawe riba ririmo. Namvira mu rugo agende, ntabwo mukeneye mu rugo. Ni iki kibazo gihari se gituma unsohorera abana mu rugo? Urabona akiri umwana wanjye uyu nguyu, mugereranye na murumuna we. Mba, ntabwo twebwe ntabwo tugomba kwirukana Aheruka umwana muri mu rugo. Ni iki gituma ushobora Banza urebe, banza urebe. Bakubwiye ko izo ari inzira z'inzira. Ibi ni ibiki ku Izi ni inzira zitarwana zimwe. Imana Ibi ni uburere dusenga bw'umwana witwa izamugarura ku murongo. Eliya, mbabarira kandi ujye izina wumva. ry'umuhanuzi w'Imana. Aya, reka, reka, woza none zana rino risembe gatuma rino riza. Ariko se Rinamvayo. mwana wowe, wagiye umbabarira Nazaka ko kumenyera vie. Reka nkubwire. Nazaka kumenyera. Urashaka ko bakwirukana bakakuvana muri uru rugo koko? Nzasigara Sohoka muri uru nishimye? rugo. Wambabariye koko? Mere, ntabwo njye mwana nkangisha ino nzu yanyu. Uranyumva cyangwa ntabwo? Robert, Mfite akavumo wambabariye, kanjye. reka nkubwire, Mfite reka akavumo tugende kanjye. umwana Sohora gahoro. iki gihugu Turi kigende. ababyeyi, urumva, tubigishe. Mere, Ntabwo kwanza, Oya, ntabwo kwanza. ntibikeneye. None se umwana wanjye Ntabwo kuko mwamwicarira aha ngaha, ubundi ubu mwamwicarira kubona agomba kwicara hasi? Genda. Ubwo bari n'imbyaro zanyu, ngende nerekeye. Peace. Ariko mwana wawe, Ah, kare, kare, mwana kare. nsenga, Mana yo mu ijuru, wangaruriye umwana umutima koko. Ariko si ubu koko nzabigenza? Papa, wambabariye tugasenga Imana yo mu Ntabwo ijuru koko. nkimukeneye. Uru rugo ko bazi ko turi abakirisitu koko? Uriya mwana amadayimoni yaramwaritse, naramuretse, naramurekuye, naramubyarutse. Ntabwo nkimubara mu bana banjye. Papa, mbabarira dusenga Genda Imana. Nzi usenge. neza ko izahindura aba bana kuko mwambabariye bana banjye Kiriya gihugu koko. ntikizongere kuza kukuguma. Oya, ntabwo nakemera ko ujya unyirukanira umwana mu rugo, ntabwo ari cyo gisubizo. Reka dusenga abana bahinduke, kandi Imana dusenga izaduhindurira abana. Ntabwo gufata décision yo gusohora abana mu rugo, ntabwo icyo cyo nakikwemerera. Aho kugira ngo ujye unsohorera abana mu rugo, uzareke nanjye ngende ngendane nabo. Joli, mukumirira umuntu. Bitwaye iki se? Nshonesha se, meze bite? Junior, subizi ko ngukunda, ko ikineza wa Babylon koko. Nizo staff se wari umpamagariye, man? Yanyemeye ko Ariko tuganira. Ya, ngaho naribye. Ariko urabizi ko ngukunda. Ntabwo nari nakabimenyetso, ariko izo staff. Numvise sitori ko usigaye ukunda wa mukobwa wo mu bayoboke. Urambwira ngo dukundane, uri Babiloni y'aho ngaho, uri igihwere, uri ruguru amasigara buri ziri aho ngaho. Babe, Kelly. Genda umuhore. Genda umuhore. Kelly, nta soni wowe ukanga. Ah, ndeku. Ukangwitaho. Ndeku. Chief! Ah, Wowe ukangwita, nta soni. ndekura, chief! Mundi munsi. Vipi zawe, man? Ase vipi zanyu, man? Junior. Uva mu bwima. Mwese bite, man? Itonde, itonde. Tuza ariko, genda gake. Keri, genda gake. Ase man, niwe ngiye, man, niwe wataye ubwenge, man. Akoze ase John, mwamuri mu biki, man? Uri ni kararwana n'ababebi, Ase man. uretse ariko. Okay, wait. Wait, wait. Murimo murashaka gukina za Jackie hano, mutuze. Wait. Vipi zanyu, man? Uva mubwire, man. Uva, itonde, itonde. Ibintu byo kurwana. Uva, uva, itonde, itonde. Mwana, mwagiye mama. Man. Mwagiye mureka kubimubwira. Ko buri chief ntabwo kwemera kuza ukubita abantu bose ubonye hano man. Vipi za wowe gufata umukobwa muri gukoresha kurwana nawe? Wait, twumvikane. Vipi se man? Twumvikane. Akanama gatoya. Man, wowe uri kwaka Nta kuntu Babiloni y'inkobwa ngiye yizaniye mu kavumo hano yatinyuka kunkubita. Mwese man, ubundi bigenze Bro, gute? Oya, nta kuntu Babiloni y'inkobwa yatinyuka kunkubita. Mukavuga gute man? Kuva muri ese yaje kwe man. Mwubahane. Gute wowe uvuga ko? Nese niba muri mukubita man. Okay, jewe uyu mukobwa dukoze inama hano, ndamwirukanye. Fuck you. Hano man, Uva mubwire. Uceceke. Mwese mubwire Junior, yego twari gutera ubushefu, ariko ntabwo bivuze ko ari wowe utubyara ku buryo ugomba kudufatira imyanzuro, urumva? Ndabeshya man? Ntabwo bibaho man. Kumwirukana n'ikibazo kiri muri yawe. Ntabwo ugomba kumwirukana man. Tugomba twese kumufatira inama tukabyemeza. Natwe Kuba uri twaha shefu ntabwo bisobanuye ko ugomba kuduhitiramo icyo tugomba gukora. Uri kubyumva neza? Ubu uraduhagarara, ariko ntabwo gutekerereza man. Mugende nabi. Twigende. Mugende. Man, ibyo ntabwo Bro. byaba. Okay, mugende. Changing mind yawe man. Utangiye kuba Babylon man. Tuzaba polisi. Chief, mugende. Okay, chief. Fake. Yo. Fake. Garuka hano. Man, ngwino. Man, mgendaje. Chief, ntabwo wakiyumvisha uburyo ki Babiloni y'inkobwa hano uyu munsi. Oya man, utangiye kujya uraburiza man. Man, Uva mubwire. Uva mubwire. Zana inkoni. Uzi n'ibikoresho dufata man. Ndabyumva man, ibyo nibyo byabimuteye rero. Ubu n'umuntu tunabana man. Ukwiteza umuntu tubana man. Baby man. Mukanigana. Wowe ni kumu baby man. Ntabwo Babiloni y'inkobwa yakongera kunnya hejuru kabiri. Oya. Man. Mbese man, ugira ngo yizwe icyo kintu wagikora gufatana n'umubebe ukamunika. Uyu man, chief, ntabwo ari igihe. Okay, reka basi dufate umwanzuro, reka dufate umwanzuro wa uriya sister, n'undi munsi ntazongera guserera. Ntabwo ari umwanzuro we gusa, ni imyanzuro hagati yanyu man, amakimbirane yanyu man. Nijye wishyura ghetto man, nijye wishyura ghetto. Nshatse namwirukana, ndamwirukana byanze. Uva ngo bwire icyo kibazo. Nta Babiloni y'inkobwa icyo ishobora. kibagirwe no muri Nta Babiloni y'inkobwa ishobora kuza Junior, kunnya Junior, hejuru. Junior, ntega amatwi. Wishyura gute? Ariko nanjye man, nanjye ndabagaburira mwese uko mungana kuriya, nibyo bagaburira. Icyo utazajya kukinkangisha kumbwira ngo ghetto ghetto se ni Babiloni iki man? y'inkobwa ifate mu mashati man, incire stempo man. Reka basi dufate umwanzuro wanjye. Nyine niba uri chief, ariko Man, ngo nuko ngo dupfuye man, ngo sister ngo umubibi ngiye nkunda man, asa atafata mu mashati man, bibi Junior ase Junior man. Man, wiseka man, wiseka. Man. Ah, chief, wiseka. Ese Ngo kujya gufata ese murakundana man? Wapi, ntabwo man, murashaka kwinjira muri boro nk'izo ngizo, kandi igihe reba horo tuba twiriyemo man. Ese come on, ese man, bro man. Chief, ntabwo wabyumva. Man, ikibazo cy'abafata intare ishaje irishe man. Utangiye kujya muri byaravu man, geko intare ishaje irarishe wala. None se mva nkubwire, none se bikaba byo bituma umunigana kura ngo murakundana man? Man, aranize. Cyangwa se ibyo bintu sister byitwa aranize. love zanyu, love zanyu man, urabizi. Man, ntabwo ari love nuri urabona. Navuye iriya Babiloni ntajya muri love. Navuye home ntacyo mbuze man, buri kimwe cyose bampereza, urumva? Anabizi na rimwe. Man, njye nifitiye baby. Uva nyine mubwire. Nifitiye baby, apana ino Babiloni, nifitiye baby. Uva nkubwire. Wallahi baby, niyo ndi gupfa. Nyine izo love zanyu Iriya citse, man. izo love zanyu muzerekeze hirya, urabizi man. Bro, manzu nega amatwi nyine, navuye mu rugo ntacyo mbuze, buri kimwe cyose bakimpereza, urabizi, wo murahazi man, buri kimwe Murahazi, bampereza man. buri kimwe cyose. Ibyo ntabwo- Umva rero nkubwire, umva rero nkubwire bro, ntabwo navuye home ngo njye muri gereza rero muzateza ngo twirirwe dushwana dusakuza man, akasanga polisi iraje Reka dufate umwanzuro ibikoresho w'iriya man. Babiloni, n'ubutaha tutazongera gushwana. Ariko icyo Dufate iriya Babiloni itazongera kunyinjira muri deal, twumvikane. Uziko mwapfa mura ntapfa ikindi kintu ngo murakundana, ariko ibyo gukundana ariko bishimye gute hano mande man? Nijye wishyura ghetto, byanga taha. Okay, dufate imyanzuro. Kuba wicara ghetto ntabwo bisobanuye Okay, reka dufate imyanzuro nk'umujama, sibyo? Dufate umwanzuro, tugende tubakoreshe inama, ntibizongere. Akurindire mind yawe. Okay, tugende ntabwo. Niyo mama, njyewe ndabona ibi bintu rwose ntazabishobora. Ntibikize. Kuko njyewe buri gihe uko batashye barantoteza, ariko rero njyewe maze kwifatira umwanzuro, nshaka kugenda nkiberaho nkayiga. Gusa mo ibyo uvuga nibyo mwana we? Uko ungana utyo urashaka kujya hanze ngo ujye kuba hanze? Ibi ubu se iso agutota aba ari kubahana, ntabwo ari no kubabwira nabi. Ntimugahite mwumva ko umubyeyi aba ari kubabwira nabi, kandi ibyo byose birarangira bikaba ari njye bizaho, sibyo? Ntabwo uboneye iriya kuntu aza akakwigisha biriya bintu, nawe urashaka kuzasara nkawe? Iyo wiyujuje ibintu yiyanditseho, niba babyita niba ari ibiki, nawe urashaka kuzangira ngo umere nkawe. Kandi se ararangiza ati: "Ni njyewe byose, ni njyewe." Kuki mutakumva iso? Njye ntabwo naguma muri runo rugo bantoteza gutya. None umuntu akomeza gutya, njyewe nzigendera. Ngo vuze ngo iki? Nzigendera. Urashaka kujya he muyi? Rwose. Kwirirwa muri runo rugo bantoteza, ntabwo nabura wanjye nashaka n'iriga. Mayize, mwana wanjye, kuko ni iki kibazo ufite koko? Ni iki ko ari we mwana mutoya mfite, ko ari we mwana nabacaga kubwira kumva? Kubona mukuru wawe Eliya koko yabaye nk'umusazi koko nawe, kandi ndi gusenga ngo ndebe ko yahinduka. Nuriya Kirere mushiki wanyu, Mwakihanganye koko mukagerageza kumfasha, iso ntakajya abona ko ari njye mubi, ko ari njye uboshya koko. Wambabariye koko, mwana wanjye, wambabariye ibyo bitekerezo ukabifasha hasi ubu ngubu koko, mwana? Kuko ni ukuvuga ko amasengesho usenga kuko ntabwo Imana iyumva. Mwana, niba uyumva, wampindurira urugo kuko ukampindurira abana. Iyo ugeza kuko uri umwana ungana utya, ari we nari mfite muto, ari we muzima nari mfite, mbwira ukanyumva, kubera ikibi byose mushaka kuntera agahinda kuko nsenga Imana, kuko nta muntu usenga ngo bipfe ubusa, nta sengesho rijya ripfa ubusa. Mwambabariye koko, mwambabariye. Ubu njye nsohoka ahangaha abantu bazi ko dusenga, niturangiza duse nkaho tuta inyuma Imana, nkaho itatwumva. Njyewe rwose nawe ushaka kumva muri runo rugo, babwire papa areke kuntoteza. Humura, njyewe iyo negereye iso tukaganira, urumva ntabwo yanga kumva n'iby'abana. Kandi buriya ubwo utekereje gutyo, ubu wasanga ari mukuru wawe uri kugushuka. Mbabarira, mukuru wawe ntagushuke, ntagushuke. Kandi nawe nzi ko bitazahora kuriya, Imana nsenga izamuhindura. Ishi, ariko se ko mbona amasaha yakoze, umushyitsi wawe ubundi araza ryari? Ariko ubusanzwe akoresha igihe neza, byanga ukuntu agiye kuhagera, kuko n'ubundi urabona harabura iminota mikeya. Igihe twategerereje. Ari hafi, ariko arenda kuza ubu ngubu bajya. Yo, sister. Ariko se Icara hasi. Reka nguratse. Ko baba Yesu Kristo we! W'i Nazareti. Itabi Nazareti. Itabi mu rugo rwanjye, nta soni? Vie, suri pasiteri, ngiye kukuranga. Sohokera mu rugo, niko. Ngiye kutegeka amapyisi gukira ku bitugu. Wandekeye umwana ko. Mama reba, mama reba wala, reba wala, reba wala. Dufite umushyitsi. Umuzigo wanjye, mama yanjye nari nahetse. Urabizi neza ko bafite umushyitsi cyangwa ntabyo uzi? Urabizi ko dufite umushyitsi? Ndabizi. Ntabwo Ariko nshaka ntabwo kubyumva. Se uzagenda ukajya kuvamo ikarita. Vana imbere, sohoka. Mana yanjye, vie. Sohoka. Urakuraburiza. Sohoka. Ndekera umwana. Ntabwo ngushaka mu rugo. Wandekera umwana. Ibi ni ibiki wala? Ibi ni ibiki? Ushaka gusohoka cyangwa gusohoka, sohokera mu rugo. Kandi umuntu agufungana nkahita muraburiza. Oya papa, ishimba mbabarira, ndekera Icara umwana. hasi. Ndekera umwana rwose. Ntabwo nshaka. Guhamagara polisi. Mwana wawe, ngwino, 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 Ibi ni ngwino, iki? ngwino, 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 mbona nagukunda. Ni wowe na Oya, vie. nakubwiye ko Ndekera Waze umwana. reka, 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 reka. Umwana warezwe ahagarara ku Mitera yakwemeza. Manuka ngaho. Umwana warezwe Oya. ahagarara ku meza, nasohoka agende. Izi polisi aha ni Manuka, manuka. Ihute. Manuka, Ntabwo genda. ngukeneye, ihute. Bo kubara ibyo bintu byabo. Ihute, genda. Kandi vie, nzakugotomera. Ubwo niwe wamuhamagaye, wamuhamagaye ngo agire ati kiriya kiraro. Nawe uraye, ariko urashyigikira amafuti, nta soni? Kuko tuzaca umwana mu rugo koko. Ni wowe wishimiye kubona duseba igihe dufite abashyitsi, umuntu w'umurara nkuriya ngo araje mu rugo? Ese ubu kuba umwana niba ari Azageza ikindi Ubuse kuba uri kumugera Azageza ntahari. Ni wowe washyigikira mu mafuti, azageza ntahari. Njye ntabwo mushaka muri uru rugo. Papishi, rwose sinzatuma nyirukanira Uyu ni abana. umushyitsi twari Ntabwo dutegereje. nzatuma ufata icyemezo cyo kujya Ibyo urengera bireka, abana. icara aho ngaho mbwira, icara aho ngaho, ibyo byihorere. Uriya niwe mushyitsi watubwira? Musaza wanjye. Ari hehe rero umushyitsi? Ese ubu ugira ngo niba Ntabwo mushaka, ibyo tubyumvikana. Icyo cyo ntabwo tuzagihuza. Winyirukanira umwana ngo umuce mu rugo, ntabwo kuba ari ikirara ntabwo bishobora gutuma numvanira umwana mu rugo, ntanaze ngo anansuhuze. Ubu se uyibyaye ikibazo irakirigata. Ntabwo ngikeneye kumurika, uzagenda wese n'abana. Njyewe uzandekera umwana. Chérie. Ça va. Karibu mu rugo. Ishi, uyu muntu yitwa nde? Ni uwahe? Mwahuriye he se? Arasenga cyane nawe, muraziranye ku rusengero cyangwa? Mama, yitwa Junior Nkurunziza. Nyine hashize igihe kitari kinini cyane ariko kitari gito tumenyanye, yatangiye gukundana. Ni umwana mwiza, arubaha, arumva. Dufite na gahunda yo kuba twakora ubukwe bwanga nyine bukanyigisha nk'ababyeyi. Ishi. Ishi, usanze nari ndi kubaza Ishimwe nyine aho uyu mwana aturuka. Ntabwo namumenye neza, namubazaga se barasengana, nibyo wari usanze turimo. Ese ubundi yitwa nde, Ishi? Yitwa Nkurunziza Junior. Umwana mwiza papa, arubaha cyane ndetse afite umutima ufasha. Junior, wakoze kudusura. Hari n'indi gahunda twari dufite nk'umuryango, ndumva igihe cyaba kigeze ugataha tugakomeza gahunda twari dufite, kandi wakoze. Papa. Herekeza umushyitsi ataha, dukomeze izindi gahunda. Ishimwe, garukira aho ngaho, mugeze aho ngaho garuka. Papa, ibi ni ibiki mama umurira koko? Ceceka. Papa, na mu gitondo. Ceceka, ni amagambo yawe nkeneye. Uyu niwe muntu twari dutegereje, niwe mushyitsi watubwiraga. Ah, papa, Twiriwe dutegereje ngo dutegereje umushyitsi. Papa, ariko ndamukunda. Ikirara. Ninde kandi ni wowe ushyigikira amafuti muri uru rugo? Ninde wakubwiye ko dukeneye umuntu wo gucuruza urumogi cyangwa inzoga cyangwa ibindi biyobyabwenge? Uriya niwe mukwe ukwiriye kubera umukwe umuntu nkanjye. Abantu b'abakristo wabuze abasore bakijijwe basenga bubaha Imana. Umuntu wambaye ibintu ntazi ibyo ari byo, nta soni, atinyuka ukanavuga. Papa, ariko njye ndamukunda. Uzagende mujye gukundanira ahandi, ntazagaruka muri uru rugo rwanjye. Uranyumva neza? Niba nawe ugiye kutunanira nka musaza wawe ubivuge. Bigende bitewe. Ushyigikiye amafuti nk'ayo? Ubonye ari umukwe mwiza wumva wishimye. Gutonganya umwana se niko guhindura, gutuma ahindura uriya muntu azanye. Niba atari mwiza reka tumenye ibye, nitumara gusanga atari mwiza tumwiteguye. Igihe cyose nkubwiye ko ushyigikira amafuti, ibyo nibyo bimbabaza. Wadutereye umwanya, njye wantereye igihe. Utagaze amahirwe se. Arankunda, ndabizi neza akankunda, nawe ndamukunda. Ugende gute ngo akwigishe kunywa itabi? Akwigisha cyangwa nawe usigaye ubinywa simbimenye. Aho niwe watunaniye, nawe ntiwarunduye nkaba ntabizi. Waretse kubwira umwana nabi koko, kumubwira nabi ntabwo ariko guhindura ibintu. Ngaho bihindure wowe, ngaho mubwire neza ubihindure. Mwese ubwiyo niyo nama uri kumugira umubwira ngo nawe yanywa amata. Uri nyina, ngaho mubwire neza. Reka tumugenze gahoro, turamwigisha tumenye n'uriya muntu iyo ari kuva n'iyo uko bimeze, tumenye n'icyo tuguruka. Mama Ishimwe, Mama Ishimwe, ntega amatwi mubwire. Uru rugo ni urw'abakristu, turi abantu bemera Imana, turi abantu basenga. Uretse no kuba umukwe, nta n'ubwo yagakwiye kwinjira muri uru rugo. Chérie, ukuri cyangwa ndakwinze ko kuvanga baramutse bagusanze bari, urabizi ko papa atagushaka hano, urabizi hano ukuntu bimeze, ukuntu yambaye. Chérie, ndashaka kureba bamuviye yarahari. Papa arakwica none ibaze nagusanga ngo umeze. Ndashaka noneho ko twicara tugaciringa. Ndakwinginze subira. Ndashaka ko twicara tugaciringa nkamubaza n'impamvu umeze gutyo, wambaye gutyo ukicarana papa, urumva yabikwemerera? Ntabirenze pe, cyambere nuko ndi umukwe wanjye. Arimo se aho vi arimo? Uyu no. Tugenda hatagira umuntu ugusanga nda. Chérie, basi muhobera chérie. Muhobera. Mama araje. Chérie, njye mbabarira ninjire mwana. Mbabarira ninjire. Abazimu bashya, ubu se ibi ni ibiki koko? Ariko Mana nyagasani, kireba, ibi ni ibiki uzanye mu rugo koko? Mana, ibi ni ibiki? Kirere ko nakubwiye kuki udasengaga ibi byose ntibikugereho? Ntugire ikibazo, akira ndabona wanyu. Ariko ibi ni ibiki ko ubundi uyu ni umusazi cyangwa ni umusazi uje muri uru rugo, cyangwa ni abasazi benshi bateraniye muri uru rugo ko? Mary, ntugire ikibazo, njye ndi umukwe wanyu. Mu izina rya Yesu, nta mukwe dushaka umeze utyo. Kire, reka nkubwire. N'ikindi gihe sha, reka nkubwire ikintu ugiye kubona, ugiye kubona icyapa. Isoni yaramuka amenya ibintu uzanye muri uru rugo. Mana nyagasani, ibi ni ibiki koko? Mary, humura, njye ndi umukwe wanyu, nta kibazo. Isoni yamenye ibi bintu, Mama yakwinze, mbabarira. uzahita uva muri uru rugo, ukora uburyo bwose bushoboka isoni ntazamenye ibi bintu. Ariko Mana! Genda, jyana, jyana n'ibyawe, genda, jyana nabyo, genda, jyana, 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 jyana n'abasazi bawe, jyana, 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 nibashake bazagu. Mana, ariko Mana, none aba bana ubu koko papa yari akajya ambwira aba bana ngo ni njyewe ubagira ngo ntabwo nakora. Mana, Mana, Mana bawe, genda, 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 ubanze wifashe n'abasazi bawe. Kirere, narakubwira kuva kera, izo niyaramuka akomeye uzabona icyo uzabona. Genda, genda n'akazi kawe, jyana nabo.